como quis o mundo. Me saia, Jesus, a boa fita. Mesmo não quiser. Kurakomeye ingoma yawe n'amahoro ngoma yawe nizanguka tewe ndakuririmba ibihe byose tewe mana y'umwiza tukageraho wibwira uti mana ntikiri kumwe nawe musuke ibintu yarakoze nuko nyine ari ritiririje ariko kera yari mu mavuta kuko wagano ntitwaje muri competition yari yagize nk'amavuta twaza twumva ko ari wowe uguma karirimba beshko no kizaraso eringi bawasize Beshwana
ntabwo afite umwanzi satani yongerageza nkabona akuba menshi seyo kumukiza ayi yo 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 ndemwisunga go out ¡Gracias!
chumba churu kusinza tina Ai kukonza lagi kume na wema Ngaho ngera ucurange gucyo beya gucyo kugirire neza nawe ikwiteho cyane nubishobora uraza guhaguruka bivanye n'ubusabane uha wiyumvamo n'Imana Imana igusubize kandi kugenderere muri uyu mwaka nawe kumvire ibyo wasengeye byinshi Imana igusubize hatabayeho ubuhanuzi batubwiye kuganirize wenyine Ai baba yo sempre la sicaria grovar di stanway mana yumis tu ka geraho wibwira uti mana ntikiri kumwe nawe bamburu kuwako kwawe Petro mugutinga mi narengewe Tuka geraho wibwira uti Imana tikiri kumwe nanje Ramburu kuboko kwawe itakiri kumwe n'ubwoko bwawe Bagatera umusara w'umugongo Witinya yawe mwana w'umuntu Bana yacu ntabwo itererana bayo Isagiyo bigeze ku mukristo we Bimutera gukomeza urugendo Isagiyo bigeze ku mukristo we Ayi mama we
ibsaki yabigeze kumu Kristo imutera gukomeza urugendo ibsaki yabigeze kumu Kristo ah dema sikala finari de grofari de stampo mitinga yewe mwana w'umuntu we bana yacu ntabwo intererana bayo ibsaki yabigeze kumu Kristo bimutera mufashe tuzamura icyubahiro haleluya atukuzwe umunyasimu tumuzamura icyubahiro nimba ntacyo bitwaye zamura imana yacu icyubahiro ivugiye ati ngerageza kwereke ko n'imana ifasha kugomororera imigisha uburahuye kwiza imbaraga z'abantu zigera aho zidashobora uwiteka ariyerekana ubushobozi haleluya komera imana amashyi cyane igihe ntibasha kukuri kukuri kubajya amatwi abikigiye ntibashaka abikigiye ntibameze kanama n'abakera abikigiye ntibameze kanama n'abakera kuki nkubwira ukuri ukananga kuki nkubwira ukuri ukananga ni kuki nkubwira ukuri ukananga kuki nkubwira ukuri ukananga tuzamura imana yacu haleluya haleluya asifiwe Sambre Groverige Ibyo ntunze narajuganje Ibyo uwo mucunguzi Ibyo ntunze narajuganje Ibyo uwo mucunguzi Habzano Habiza Ya Santa ya na Yesu Abzanone tabzano Ayita biza Abisa Ya Santa Ya Santa ya na Yesu Preke tutere halalu ime yonye Halaluya! Halaluya! Asifiwe Yesu Churangose beni Imani wahumugish Danezerewe abana ziri muri abantu beza bashimira imana ku bakozi b'imana tuhaye tunezeranwa ariko nimusura gutegura andi materaniro muzoza muduha muzoza mutwandikira hirya mutubwire ko mutaza musiga amateraniro abashitsi sinzi impamvu bagomba gusiga amateraniro bagataha tutarayasoza ntabwo ari byiza muwatubwire ko batagize nka neza cyane curanga papa tutaramira imana twinezerewe nta kibazo dufite usibye Yesu wuzuye muri twe gusa pendo la Yesu Imana ihimbazwe ayi babayo ariko tuzaguhimbaza wa Mana yo mu ijuru alo Ureka
Nsohoke mvuga imbaraga z'uyu mukunzi wanje Ndavuga no gukomera ku mukunzi wanje Mureke mvuga ibigwi z'umwami wanje Ndavuga no gukomera ku mukunzi wanje Mureke mvuga ibigwi z'umwami wanje Ndavuga no gukomera ku mukunzi wanje Besa mvuga ibyo kunani twari mu ntambara Mwanya waba muto cyane nkomeje kumuvuga Besa mvuga uko yagwananye na Gideoni Kanesha ba media Wumve we! Ayi! Mana we! Igiye candenga nshuti nkomeje kumuvuga Ariko ndavuga gatoya kurupfu yapfuye Nimwumve gasasa Uwo yatewe imisumari yo mu biganza Aterwa n'imisumari yo mu birenge Yambitswe ikamba rya mawa mu mutwe Abantu bose bavugaga yuko Ati yakubiswe n'Imana iramuvuma Abasore n'abakobwa baramwiyakana bati yakubiswe n'Imana Umwami mwiza n'umwami mwiza Yesu n'umwami Umwami mwiza n'umwami mwiza Yesu n'umwami Ayi n'umwami Hallelujah! Come here, man, Mashacha. Turetse Kristo niwe
shingiro ry'umunezero witeka ta undi mugisha wo kwiraturetse Yesu niwe niwe shingiro shingiro ry'umunezero witeka ta undi Yesu niwe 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 shingiro shingiro ry'umunezero witeka ta undi Yesu niwe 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 shingiro shingiro ry'umunezero witeka ta undi Yesu niwe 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 shingiro shingiro ry'umunezero witeka ta undi Yesu niwe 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 shingiro ry'umunezero witeka ta undi Yesu niwe niwe Shingiro shingiro ry'umunezero Hey, yeah, yeah,
imitwaro yawe
kuboko kwanje isira ruhishe ishaka kunanisa umu bushobozi kugira ngo neshe umpe n'amahoro yo mu mutima mami wanjye Yesu fata ukuboko kwanje isira ruhishe ishaka kunanisa umu bushobozi kugira ngo neshe umpe n'amahoro yo mu mutima ahimbaza Yesu umu bushobozi kugira ngo neshe umpe n'amahoro yo mu mutima umu bushobozi kugira ngo neshe umpe n'amahoro yo mu mutima ijoro rirakuze isi cyuzuye umwijima Shaka ponifuza kugendana nawe umu bushobozi kugira ngo neshe umpe n'amahoro umu bushobozi umu bushobozi kugira ngo neshe umpe n'amahoro umpe n'amahoro umu bushobozi Upe na mahoro
umushumba uratwonge Tereza atari umushumba nta wundi wemere kuguhagarika curanga